Ni ibyo. Boss, Sandra ndamubuze. None mbigenza ate. Monsieur rwo navuta. Sawa nta kibazo bwo. Navuta. Asi ni imbecile mambazi. Nga rugut. Hello. Yes boss. Busy. Kaka dafite makuru ku Sandra na gafashe. Aha. Bufite ikimenyetso. Ni mimi na TV. Okay, nga nkaza na kukazana. Kanzani. Wewe kananyira na Sandra. Nari bikazana kazana. Sawa. Sawa ta kukujeje.
asanga gutanga amakuru banza gutanga amakuru banza gutanga amakuru kubera iki ibira nyine sandari he sandari sandari he ntabwo mbizi ushaka sandari hano ntabwo mbizi ushaka kubona sandari hano ntabwo mbizi ngiye mwice noneho wice ubirebe ushaka kubona sandari ahantu sandari he sandari he sandari he ntabwo mbizi kanze nkwice sandari ari he sandari ari he ntabwo mbizi kaje ute wawe ntabwo mwari muri kumwe se mwari muri kumwe sandari ari he ntabwo mbizi sandari ari he sandari ntabwo mbizi Sandra ari he yewe wese uri he ako Sandra umuvuze gute we ntabwo nabyumva ok narebe ngabireke ngangwe narebe yizire sawa tuzamwiga ikindi gihe sanari Sandra anaherutse birukankana nabo ari kumwe n'akakamu karagamba akajya gakurikirana abuba akurikira Sandra amakuru aza abuba Sandra amenyagiyeho gusa abuba umugenzi gute itanga amakuru we we nta kintu nzi Sandra ari he nta kintu nzi kuri Sandra urakizi kuri Sandra urakizi nta kintu nzi Sandra nta kintu nzi Sandra he Sandra turamushaka Sandra nta kintu nzi Sandra he Sandra ari he Sandra ari he nta kintu nzi Sandra ari he nta kintu nzi Flash ari ifite Tembezi yakubwiye iki ntacyo Sandra yakubwiye iki